Naguhaye umutima wanje wose ndagukunda kuko nabonaga yukuhari sinari nzi ko rimwe uzansiga ukansigira intimba n'amarira ese niki naguhaye cyatumye unsigira intimba ingana gutya ni wowe nari narimbitse naguhaye umutima wanjye nacyo nzigamye ni wowe nari narimbitse naguhaye umutima wanjye nacyo nzigamye karambeshya uranyemera nyuma y'igihe unyereka kutigeze unamenya barambeshyaga uranyemera nyuma y'igihe unyereka kutigeze unamenya intimba wansigiye ndagusabira ntuzayigire uza kunda kandi uza kundwe nubwo wansigiye intimba izashira wenda nyuma yawe nzabona undi nanjye unkunda byanyabyo ureke kunshuka ubu buryo wiyambitse urudwe intama sinumvaga yuko uzansiga gutya narakwemeraga nacyo ntagukoreye nta n'icyo ntaguhaye mu buzima wanyerekaga uburyo unyemera nanjye nguha urukundo nacyo nzigamye warambeshyaga uranyemera igihe unyereka kutigeze unamenya ko barambeshyaga nguranyemera nyuma y'igihe unyereka kutigeze unamenya amajoro menshi ndara nasinziriye ntekereza amagambo wambwiraga sinzagusiga sinzaguhemukira sinzagutera intimba ku mutima sinzigera na rimwe mwibagirwa utwo tugambe sundi nitwiza mubwira za promesi watumye ngukunda wese njye nguha umutima wanjye nacyo nzigamye warambeshyaga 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 Dixon Close.